izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristu wapfuye akazuka kandi akaba ari n'icyemezo cy'uko twese tuzapfa tukazuka. Urukundo rw'Imana Data idukunda byahebuje n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu uherekeza kiliziya muri uru rugendo rugana ijuru bihorane namwe. Bavandimwe, tugeze ku munsi wa 13 twarihanganye kuko kugeza ku minsi 13 munsi ku munsi ntabwo ari ibintu biba byoroshye na n'uturimo twa buri munsi n'ibibazo bya buri munsi na gahunda zinyuranye tugomba kujyamo, ariko kuri uyu munsi tugezeho tugomba gukomeza dusenga. Ubu mukanya nibwo ndebye ko birantangaje ko indirimbo dutangiza inyinshi zitwereka Bazilike Ntoya ya Kabgayi. Bazilike Ntoya ya Kabgayi niho abepiskopi bose bashyinguka. Ntabwo rwose indirimbo tuzitoranya kwa bitekereje gutyo. Imana rero iri kumwe natwe kandi ituyoboza Roho Mutagatifu itarinze kutunyuzaho ngitubaze ngo turabikora gutya, kwangerera ibyaha byacu, kwifatanye nabo b'episkopi bashyinguwe muri Bazilika ya Kabgayi, twifatanye na Mama Esperance, kwifatanye na Sheje ushyinguwe igakurazo, kwifatanye uyu munsi n'abatuye bo abari batuye bose mu cyahoze cyitwa Kibungo mu Burasirazuba. Ndareba abantu mu muryango wanjye bose bari ku seminari y'Izaza aho baruhukiye. Ndareba Ribakare Atanazi wanyigishije kuririmba kuva nkiri umwana, naruhukire mu mahoro. Nkareba Ruvimviri bo mu muryango muri famiye abo bose nabo muri famiye yo kwa Rukamba n'abantu bo mu muryango. Nkareba abantu bose uyu munsi ndanabasabye niba mubyemeye kandi mumfashe tubiture Nyagasani, umuvandimwe wacu Umulisa Anastasia wahoze ari umwene bikira. Ejo nibwo namenye ko yitabye Imana tukirangiza misa, tumusabire. Niwe washoboraga kugera kuri Mushayidi nk'umuvandimwe, yararwaye nawe yitaba Imana arapfuye. Twange ibyaha byacu ngo dushobore gutura igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu bavandimwe, kuko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya, kuko nacumuye rwose. Nicyo gituma ninginga Mariya Mutagatifu mu bikira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose, bavandimwe, musabire ku Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nyir'ubuntu budashira, nitubabarire dukize ibyaha byacu, iturinde umuvumo w'iteka, itwuhagire, idukize ibikomere byose byo ku mutima no ku mubiri, maze wa munsi Imana yigeneye izatwinjize mu bugingo bw'iteka. Amen. Amen. Dusabe. Mana ihoraho kandi ishobora byose, nyir'ubuntu, nyir'ubuzima, buhanga budahangarwa, waduhaye iyi minsi 30 ngo dusabire abagaragu n'abaja bawe bitabye Imana, duhereye kuri gakurazo aho kiliziya yose yaciriwe umutwe, aho ukwemera n'ubuhakanyi byatangiye byinjira muri kiliziya yawe iri mu Rwanda. Mani horaho mpa amasengesho, tugutuye twizeye kandi twiringiye impuhwe zawe, maze utabare Abanyarwanda n'u Rwanda, uduhe kwiyunga nawe no kwiyunga n'abavandimwe, tubane mu mahoro mu gihugu waduhaye, ku bwa Yesu Kristu Umwami wacu.
Amina. Amina. Isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa 18 ku murongo wa 14 wa 14 kugera ku wa 18. Igihe ituze ryari ritwikiriye ibintu byose nijoro ririmbanyije ijambo ryawe ry'irinyabubasha nk'umurwanyi w'indatsimburwa riva mu ijuru ku ntebe ya cyami risimbukira mu gihugu cyavumwe ryitwaje inkota ityaye ari naryo teka ryawe ridasubirwaho rihageze rirahagarara maze isi yose riyuzuza imirambo ryakoraga ku ijuru rigakandagira ku isi ako kanya babonera mu nzozi mbi ibintu bibakura umutima n'ubwoba batari bigeze burabakangaranya buri muntu yarasambagurikaga nk'uwenda gupfa ari nako avuga icyo azize kuko inzozi zari zabashajije zabyerekanye mbere ngo batavaho bapfa batazi icyo bazize ijambo ry'Imana dushimiye Imana Imana Ni muririmbe miryango mwese mushimire Imana muyivugirize impundu Ni muririmbe miryango mwese mushimire Imana Nimushimire Uhoraho mwambaze izina rye nimurate ibigwi bye mu yandi mahanga nimuririmbire nimumuririmbire mucurangire Nimumuzirikane ibitangaza yakoze nimwishimire izina rye ritagatifu muhimbarwe mwebwe abashakashaka Uhoraho Nimukomeyo imiryango mwese mushimire Imana nyuma anangura icyitwa uburiza cyose mu gihugu n'abana b'imfura bibarutse bakiri abasore nuko ahakura abe bitwaje feza na zahabu nta n'umwe uhatuye mu miryango yabo Nimukome iyo gombi imiryango mwese mushimire Imana muyivugirize koko yibutse isezerano rye ritagatifu yagiriye Aburahamu umugaragu we nuko yimura umuryango wishimye intore ze zisohokana urwamo rw'impundu nimukome iyo gombi imiryango mwese mushimire Imana muyivugirize impundu
Alleluia. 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 Ngwino, Kristo wadukunze, ugumane natwe, tukuyoboke. Alleluia. Nyagasani Yezu nabane namwe. Namwe kandi ni mumahoro. Inkuru nziza ya Yezu Kristu uko yanditswe na Luka. Hanyuma Yezu abacira umugani ubumvisha ko ari ngombwa gusenga iteka batarambirwa. Nuko aravuga ati, mu mujyi umwe hari umucamanza utatinyaga Imana ntiyubahe n'abantu. Muri uwo mujyi hari n'umupfakazi wazaga kumutakambira ati, nkiranura n'uwo duhora tuburana. Amwirengagiza igihe kirekire, ageze aho aribwira ati, nubwo ndatinya Imana bwose kandi singire n'uwo nubaha, uriya mupfakazi wandembeje ngiye kumucira urubanza rwe rurangire, areke guhoraza kumena umutwe. Nyagasani arongera ati, nimwumve iby'uwo mucamanza mubi avuga. Imana se niyo yarangarana intore zayo ntizirengere kandi ziyitakambira amanywa n'ijoro? Ndababwiye izabarenganura vuba. Ariko se igihe umwana w'umuntu azazira, azasanga hakiri ukwemera ku isi? Iyo ni inkuru nziza ntagatifu. Bavandimwe, amagambo y'uyu munsi wagira ngo yateguwe batekereza yuko tuzaba turi muri iyi misa. Sinzi niba amagambo yose tugenda twumva uburemere afite. Isomo rya mbere riti, ijambo ry'Imana rizamanuka ryararika imirambo mu gihugu cyavumwe. Ivanjiri nayo iti, hari umucamanza utumva abantu, utubaha Imana ntiyubahe n'abantu. Ariko kuko umupfakazi yakomeje kumubwira akamubwira, yagize ati, ariko kugira atazongera kumena umutwe reka mukirano. Yagize ati, ariko murumva uwo mucamanza w'umupagani ibyo avuga, mukeka ko Imana itazabarenga? Ni ukuri izabarenganura kandi izabikora vuba, ariko izasanga kuri isi yakiri ukwemera. Ngayo amagambo twumvise anakomeye cyane, twayashyira mu ijambo rimwe gusa tuvuga tuti, ese koko dufite ukwemera ibyo dusaba? Tubisaba twizeye ko twabihawe, nk'uko tubivuga mu isengesho buri gihe, ryaba iry'ikoraniro, ryaba iryo gutura, ryaba n'isengesho risoza misa, k'ibyo twatuye byose twabituye kandi twizeye ko twabihawe mu izina rya Yezu Kristu. Reka duhere ku cya mbere tutabitindaho cyane kuko amagambo ubwayo arumvikana pe. Ririya somo ryo mu gitabo cy'ubuhanga wabyanditse, yabyanditse Abayahudi bafite ikibazo kuko ntabwo bari mu gihugu cyabo, bari barajyanywe bunyago, kuko Abayahudi bagiye bajyanwa bunyago hirya no hino, yewe abavuga yuko dufitanye isano n'Abayahudi ntabwo banibeshya. Nibyo koko dufite ibintu byinshi duhuriyeho. Yehuvo ndanabisunika cyane nkabijyana mu mateka ya kure, nkavuga ko Abayahudi nubwo abantu benshi batabyumva
dushobora kuba turi bari turi mu bafarago babahatse noneho bakaba baratwibohoye kuko nge ndacyahamya uko abanyarwanda twese dufite isano n'abafarago bo muri mu Egiputa ibyo abazungu bashatse kubihisha mu mateka ariko kugeza uyu munsi ubushakashatsi burakerekana yuko abantu batuye muri ku isoko ya Nili bashobora kuba baramutse bakurikiye Nili bahunga intambara zabaga muri Egiputa ibyo ngibyo ni nere kubajyana cyane mu by'impaka z'abasiyantifike birwa baburana ariko muzabitekerezeho namwe ariko muzareba iby'abahudi byababayeho nabwo bigenda bitubaho ngizo za genocide ngubwo bwicanye budashira ngizi intambara ahubwo noneho n'umubano abayahudi bafitanye n'u Rwanda ukaba uyu munsi ari indengakamere ariko bakaba babanye mu bibi babanye mu muvumo babanye mu byo kugira nabi mu bayahudi harimo abateguye genocide yabaye mu Rwanda ibyo ntabwo nge ndatangira kubivuga ari ku munsi natangiye gusohora ibitabo cyangwa kwandika inyandiko zerekana ibyo ngibyo muzatangara mushahidi deho nababwiye niwe wa mbere werekanye iryo banga twe twari dufitanye na Rosaria Gicano kuko turi mu bana bake birwaga kwa Rosaria turi bato cyane twe famiye yacu mba nibutare abarabiza ari kubyumva nibazamakanya bazi ko Rosaria umwana we yari ngiye mu bana be birirwagiwe mu rugo bajyaga kunywa amata kwa Rosaria ndi umunovisi araba novisi benshi najyanaga yo n'abapadiri barabizi amata yabaga kwa padiri Musoni bajyaga gusangira kwa Rosaria barayazi ibyo rero twe turabizi ko genocide yateguwe n'abayahudi n'abanyamerika bashaka kwica abari mu Rwanda bose ntacyo byari bibabwiye ahubwo nkibaza impamvu Rosaria bamubwiye ngo nasubire mu Rwanda ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa kane bazi ko ku itariki ya gatandatu indege iri bugu ibyo ngibyo tuzabigarukaho mu yandi mateka ubwo rero igihugu cyavumwe kugira ngo tukigarure tukivumure igihugu kigenda imicuri kugira ngo tucyunamure kwatangiriye ahantu heza uyu munsi nubwo nabitekerejeho kwatangiye kuri Gakurazo aho Kiliziya bayiciriye umutwe kugira ngo twongere tuyisanasane twongere tuyiremareme nibyo nababwiye ku rubuga abatabyumvise noneho mu byumve nibyo nashatse kuvuga hari igihe mvuga amagambo nyayishe ibindi ngicyo nashatse kuvuga isomo rero dutumye tubishyira ku mugaragaro ngo igihugu cyavumwe ijambo ry'Imana rizamanuka ryarari kimirambo ariko abana b'Imana bongere basubirane uburenganzira bwabo mu ivanjiri ntagatifu Yezu akatubwira ati mu mujyi umwe hari umucamanza utumva abantu ntiyumve n'Imana utemera Imana ntiyemere n'abantu uwo mucamanza bayi urugero natanga rworoshye uyu munsi rwatuma mubyumva nuraye neza mukurikira urubanza rwa uraye neza muraza guseka abacika cumi bose bari barurimo bamushinja ibinyoma kubera amafaranga babahaye cyangwa ibyo babemeje gukora ejo barabihakanye pe bimbava inyuma bose bavuga ati twarabeshye bose tuzaba tureba nibwo bucamanza noneho buzaba ubucamanza bukarenganura uriya musaza nge bya wabonye ibyo uraye neza nakubwiraga yuko arenganaga kuko ntabwo nagombaga kubyihanganira abacika cumi ubwabo bahawe amafaranga babihakanye ni ukuvuga ngo Imana rero irashaka kurenganura abantu bayo abarengana ni benshi bayidamange bakarasira babahati tutazi iyo bari barusesa bagina bayize mu buroko njyewe abantu bose bacibwa imanza zififitse abo ni bimana iri kutubwira ntabwo Imana ivuga ngo itubwire abantu ba kera cyangwa b'igihe kizaza itubwira bagiye kiriho uyu munsi hari benshi bari kurengana mu bucamanza cyane cyane ubw'u Rwanda n'ubw'isi abo bose Imana irashaka kwerekana ko bagomba guhabwa ubutabera kandi ubutabera nyabutabera atari ubutabera bubeshya ariko akongera akatubaza ati mujya nyuma ariyo nsoreje ese Nyagasani Yezu nagaruka azasanga hakiri ukwemera kandi Bikira Mariya ikibeho yaratubwiye ngo ukwemera n'ubuhakanyi bizazanana ese wavuga ko ukwemera n'ubuhakanyi bizana mu Rwanda yabihakana uyu munsi kwabihakana tureba abapadiri
abasenyeri batavugira abantu bagakurazo twabihakana turi abasenyeri n'abapadiri batavugira abantu nka idamange werekana uvuga yerekana bibiliya abapastoro ntibamuvugire twabihakana tureba abayisilamu batavugira mugenzi wabo warashidi yaraje avuga ati rwose nge nsingi ibyanjye byose mbishingiye kuri korowani twabihakana duhereye he ko kiliziya y'u rwanda yarimbuye cyangwa se iyobokamana mu rwanda ryarimbutse rihereye mu mizi ariko bigiye gupfira bigiye guhumira ku mirari muri kiliziya gatolika biherega kuraza umunsi bayicaga umutwe bavuga bati turayirangije noneho batangira kwiha abo bumva yuko bazaza bumvira bababwira bati nimutwumve mutwumvire bakabikora bavandimwe rero uyu munsi duture kiliziya y'imana abo bantu bose ibintu byose biragenda bihurirana ndabitegura gutya bikaza bigahura kuba navuze zaza ndavuze kibungo yose cyangwa ari kibungo nkareba baguye ku iseminari zaza nimugire ngo mba ndabiteguye ndasenga narangiza nkavuga ngo reka mpitema ariko mbitekereje ko zaza niyo yatanze umupadiri wa mbere zaza niyo yatanze umwepiskopi wa mbere bavandimwe izi misa turi gukora muzazishakemo ibitangaza bigenda biziberamo hari ibitangaza biziberamo tumye tumenya gusoma ibimenyetso by'ibihe imana ari byo kumenya ibimenyetso by'ibihe dusabire umuvandimwe Esperance dusabire kiliziya y'u rwanda natwe twisabira kugira ngo udusigisigi tuzasigara kuri iyi si tuzasubire muri kiliziya yigenga kandi kiliziya yemera imana igahamye ivanjiri aho kubona kiliziya ihamya amatwara n'imigambi by'amashyaka ibyo nyagasani abiduhe kuko twabimusabye kandi twizeye kubihabwa kubwa Yesu Kristo umwami wacu amina ejo ndagira ngo nibutse ko bwari ku cyumweru turaza gukora gahunda y'icyumweru hagomba kubaho za munisiyo hagomba kubaho ibisabisho hagomba kubamo kredo hagomba kubamo gloria ndaza kohereza uko gahunda ibikoze ninza kubona kanya ndaza kwicara mbikore ubwo mwihangane mbivuze mu misa kugira ngo ntaza kubyibagirwa ubukecuru bwaraje narashaje na ubundi ikiziguro banyitaga jaja abana b'ikizigo ntibabyumva bishime bavuga ngo jaja jaja ni umukecuru ntabwo ari umusaza dutuye igitambo cy'ukaristiya rero aransetse umuvandimwe hano w'umuturanyi ikiziguro abanyakiziguro buriya turi abantu beza cyane turi abantu beza nubwo habaye bibi komera muri kiliziya mu misa imigize nka misa zo muri amerika y'epfo twisekera umuvandimwe ntambabarire nabuze abana b'ikiziguro kuko ubwo ndareba ba muneza ndareba ba magidi ndareba ba nyundo abo bose ari nyundo abitwa inyundo bose ndabasuhuje nabonye ko ibi biganiro bikurikira inyundo zose z'ikiziguro ndazisuhuje duture igitambo twumva iyo ndirimbo batwateguriwe
Bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana Data ushobora byose. Nyagasani. Nyagasani mana ihoraho mana nyirubugingo mana ikunda abantu bose akira uyu mugati ni divayi tugutuye dusabira Esperance Mukashema n'umuryango we tugutuye dusabira abanyarwanda bose cyane cyane abaguye iburasirazuba mu cyahoze ari perefegitura ya Kibungo mana nziza ngutuye mbikwiye ku mutima Padre Yohani Bosco Munyaneza Gatare nabo bari kumwe bose kuri paruwase ngutuye Ruterandongozi ngutuye Ribakare Atanazi ngutuye Nyagasani abantu Karori Kagango wapfuye mbere yuko jenoside itangira nabo bose b'Ikibungo uzi baguye muri jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu n'abatutsi akirira ituro rero Nyagasani nabo bakire mu bwami bwawe maze badusabire kandi tugira amahoro mu gihugu cyacu wowe ugategeka iteka ryose amina Nyagasani Yesu nabane namwe nimuhugukire imitima yacu berekeze imitima ejuru kereje kuri Nyagasani dushimire Nyagasani Imana yacu birakwiye kandi biratunganye ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose Nyagasani dawe nyir'ubutagatifu mani ishobora byose ugahoraho iteka ku bwa Yesu Kristo umwana wawe we waremesheje ibintu byose jambo rihoraho jambo ritavuguruzwa jambo rimanuka kuri iyi si rikagera mu bihugu byavumwe rikararika imirambo ibibi byose rigaha umuzuko ibyiza byose ubwe nyine ni we gitambo kizima ni we gitambo kivugurura abantu kikavugurura n'ibya ribyaravumwe byose mana Nyagasani emera ko amajwi yacu afatanye n'abamarayika bawe asingizwe Yesu Kristu asingize ikuzo ryawe tukuririmbe twiziwe tuvuga tuti nyir'ubutagatifu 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 Nyagasani mana umutegetsi w'ingabo ijuru n'isi ryuzuye ikuzo ryawe Nabwimpundu mw'ijuru asingizwe mw'izina rya Nyagasani Nabwimpundu mw'ijuru koko rero uri nyir'ubutagatifu Nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose none rero mu byo wacu turagusaba ngo usakaze roho wawe kuri aya maturo maze uyatagatifuze kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristu umwami wacu ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo yafashe umugati arashimira arawumanyura awuhereza inshuti ze basangiraga avuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nuko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro mu biganza none arashimira
nuko ahereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze mumweho mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe mwese n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora biburwibutso rwanjye iri niyo bera rikomeye ry'ukwemera turamamaza none rero nyagasani mugihe twibuka urukundo izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye n'ugutuberwa no kugushengerera tukaguhereza aya maturo turakwinginga twiyoroheje ngo wumve amasengesho ya kiliziya yawe yogeye ku isi hose ikagera no mu Rwanda rwacu uyihe kugukunda no kugukorera uyihe guhuza imyumvire ibitekerezo n'ikerekezo n'umugaragu wawe papa wacu Francisco hamwe n'abepiskopi bose cyane cyane babandi bagushakashakana umutima utaryarya bakemera kugenda mu nzira zawe bakemera kugendera ku ijambo ryawe ntacyo bikanga nta nicyo batinya ntawe bikanga ntawe batinye nyagasani wibuke abagaragu bawe twaturiye iki gitambo twiyoroheje wibuke umuja wawe Esperance Mukashema wibuke Sisi wibuke Sipiriani wibuke Sheja wibuke n'abagwiga kurazo bose inzira karenganezaga kurazo zose kandi wibuke n'abaguye mu kiyehoze ari perefegitura ya Kibungo uribuka nyagasani abagaragu bawe kwagutuye Padiri Yohani Bosco Munyaneza Padiri Mpongano Padiri Rutera Ndongozi abapadiri bose baguye mu maparuwase bicwa hamwe n'abakirisitu n'abandi bose bakomeje guhungetwa no kubwirwa ngo nibagende bunamye nyagasani wibuke n'abarayiki bose wahamagaye abo bose b'ikibungo ndibuka riba karatanazi ndibuka umuhungu we ruvimviri ndibuka n'abandi bose baguye ku iseminari y'izaza reba n'ubwuzu abo bose abagaragu bawe n'abaja bawe maze ubakirire mu rumuri rwawe nyagasani ubakirire mu ihumure ryawe dawe kugira ngo nibakurebana urukundo bagutura amasengesho basabira u Rwanda n'abanyarwanda kugira ngo kiliziya yawe yunamurwe ive mu micuri igende impagarike kugira ngo abantu bose bagukunde nyagasani kandi bagukorere natwe twese abagaragu bawe cyane cyane abafite ubwoba bagatinya kuvuga uduhe kumva roho mutagatifu dukangura kandi ushaka ko twinjira mu ijambo ryawe tuvugisha ukuri ukuri konyine kuduha kubohoka maze hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana hamwe na Yosefu umutagatifu umugabo udanyuka intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko byagiye bisimburana tuzagusingize dawe tukurata ubudahwema tugira tuti dawe Mana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo kabihabwa hamwe nawe kabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka amina nkuko twabibwirwa n'umukiza akabidutegeka kandi ubwo akaba akomeje kubidushishikariza dusenge twita Imana umubyeyi wacu tuyisaba ngo itubabarire ibicumuro byacu kandi babarire n'abavandimwe bose cyane cyane abakomeje gutsimbarara mu kibi bakandura dawe uri mu ijuru izina ryawe ingoma yawe yose ishaka gikorwa mu ijuru ifunguro ry'umuntu
Nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose biturimo bisakaze mu mahoro yawe. Impuhwe zawe ziturengere dukize icyaha turinde n'abakuba yose. Mu gihe tugitegereje ya mizero mahire n'ukuza k'umukiza wacu Yesu Kristo. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari byawe Nyagasani iteka ryose. Nyagasani Yesu Kristo urabwira intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye. Ntiwite ku byaha byacu. Ntiwite ku ntege nke zacu. Ntiwite ku bugwari twifitemo Nyagasani n'ubwoba. Ahubwo wite ku kwemera ukwizera n'urukundo wowe ubwawe udahwema kubuganiza mu mitima y'abagaragu n'abaja bawe. Maze ku bushake bwawe uduha amahoro kandi utubumbire mu bumwe wowe ubaho ugategeka iteka ryose. Amina. Nimugire iteka amahoro ya Nyagasani. Kwifurizanye ayo mahoro kuko twese turayakeneye. Mugira amahoro. Amahoro ya Kristo. Amahoro ya Kristo. Namba w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi. Namba w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi. Namba w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu. Yesu duha amahoro. Turahirwa twebwe twese abatumwe ngo dusangirire ku meza ya Nyagasani. Dore ntama w'Imana dore ukiza ibyaha by'abantu. Nyagasani sinwe kwakinjira mu mutima wanjye. Ariko vuga ijambo rimwe gusa roho yanjye irakira. Amina. Umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo bituragire bizatugeze muri bwa bugingo bw'iteka dutegereje. Amina. Dusabe. Nyagasani Mana yacu, tumaze guhabwa umubiri wawe n'amaraso yawe, twaguhawe mu ijambo ryawe, twaguhawe buroho, kandi twaguhawe no mu isakaramentu. Mana ihoraho, humuriza abagaragu n'abaja bawe, cyane cyane abategereje kiri sengesho ryabagirira akamaro. Tubisabye twizeye kandi twabyakiriye Nyagasani kuko twabihawe kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Nyagasani Yesu nabane namwe. Namwe kandi. Ushobora byose naduha umugisha kandi dukomeze muri uru rugendo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mu gihe dusenga ndakuramutsa Mariya badutegure n'indirimbo isoza hanyuma nitwarangiza niba dufite akanya bamaze kudukura kuri mute kuri video turaza kuvugana niba misi ko tuzayigenza ejo tubone gusezeranaho. Ndakuramutsa Mariya ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wa byarasiye. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uraje dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Kumve indirimbo. Mariya, Mizamze, Yezu, Nuwatu, Tura, Bushima.